Amahoro y'Imana kuri mwebwe mwese mwahisemo kubana na Royal TV mu biganiro bitandukanye akomeje kubagezaho. Tugeze mu mwanya w'amakuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye, dore zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho. Perezida wa Repubulika Paul Kagame kuri uyu wa mbere yagiranye ibiganiro n'umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi Papa Francis, baganira ku mubano w'u Rwanda na Vatikani. Ariko Papa Francis ntiyeruye ngo asabe imbabazi ku ruhare rwa Kiliziya muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Mu makuru arebana n'ubutabera, turabwira ku rukiko rw'uburenganzira bwa muntu rugiye gutangira kuburanisha urubanza Madame Ingabire Umuhoza Victoire aregamo Leta y'u Rwanda. Bamwe mu abahanga mu by'ubuvuzi bw'indwara zo mu kanwa bavuga ko 90% by'abanyarwanda barwaye indwara zo mu kanwa. Naho hanze imipaka y'u Rwanda muri Ghana turaza kubabwira ko abantu 20 bapfuye, abandi benshi barakomereka nyuma yaho igiti kinini kibagwiriyeho muri icyo gihugu. Ngizo rero zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu kuri mugoroba bagiye kwibandaho. Ni amakuru mugiye kugezwaho nanjye Rose Nishimwe, mbahaye ikaze. Perezida wa Repubulika Paul Kagame kuri uyu wa mbere yagiranye ibiganiro n'umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi Papa Francis. Ibiro by'umuvugizi by'ubuvugizi bwa guverinoma y'u Rwanda byatangaje ko ibiganiro by'aba bategetsi bombi byagarutse ku mubano hagati y'u Rwanda na Kiliziya Gatolika, ndetse no ku ruhare rwa Kiliziya Gatolika mu mateka yaranze u Rwanda yatumye haba Jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko nta hagaragara ko Papa Francis yaba yasabye imbabazi ku buryo bweruye mu izina rya Kiliziya Gatolika urwego kubyabaye mu Rwanda. Inosa Muvunyi arakomeza. Guhura kwa Perezida Kagame na Papa Francis kwari kwitezwe na benshi nk'ugushobora gusiga Papa Francis asabye imbabazi mu izina rya Kiliziya Gatolika ku ruhare rishinjwa mu kugira muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Ibiro bishinzwe ubuvugizi bwa guverinoma y'u Rwanda byatangaje ko Perezida Kagame na Papa Francis baganiriye ku ngingo nyinshi zirebana n'umubano w'u Rwanda na Kiliziya Gatolika. Perezida Kagame yashimye uruhare rwa Vatikani mu mibereho myiza y'iterambere ry'u Rwanda nko mu rwego rw'uburezi n'ubuzima. Mu itangazo ibiro bishinzwe ubuvugizi bwa guverinoma y'u Rwanda byashyize ahagaragara, bivuga ko abategetsi bombi kandi banaganiriye ku ruhare rwa Kiliziya Gatolika mu mateka mabi yaranze u Rwanda kugeza kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Aya mateka arimo uruhare rwa Kiliziya Gatolika n'inzego zishamikiyeho na mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi no mu gihe cy'abakoloni bagize uruhare rukomeye mu gutandukanya Abanyarwanda no kwigisha ingengabitekerezo ya Jenoside. Ahiyongeraho ko n'uyu munsi Leta y'u Rwanda itungwa agatoki Vatikani kubikingira ikiba bamwe mu bahakana bakanapfobya Jenoside, ndetse n'abakekwaho kuyigiramo uruhare bakisha ubutabera binyuze mu nzego za Kiliziya Gatolika bakoramo, kandi Kiliziya Gatolika ntigira icyo ikora. Iri tangazo ariko ntirigaragaza ko mu biganiro hagati ya Perezida Kagame na Papa Francis uyu mushumba Kiliziya Gatolika yaba yasabye imbabazi ku buryo bweruye mu izina rya Kiliziya Gatolika kuri ibi birego. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Madame Louise Mushikiwabo bari muri delegasiyo yari kumwe n'umukuru w'igihugu yagiye Vatikani, yatangaje ko ibiganiro bya Perezida Kagame na Papa Francis byaranzwe no gusasa inzobe n'ubwubahane ku mpande zombi. Yavuze ko ari intambwe nziza yatewe ku mubano w'u Rwanda na Kiliziya Gatolika hashingiye ku kuri no kumva amateka y'u Rwanda, ndetse no kurwanya ingengabitekerezo ya Jenoside byagaragajwe n'umuyobozi mukuru wa Kiliziya Gatolika. Kuri Minisitiri Mushikiwabo, ngo ibi biganiro bizafasha mu kugarura umubano mwiza hagati y'Abanyarwanda na Kiliziya Gatolika, dore ko Kiliziya yashimwe ku ruhare rwayo mu kwigisha ubumwe n'ubwiyunge bwatumye abakoze Jenoside n'abayikorewe biyunga bakongera kubana. Perezida Kagame yari Vatikani aho yari yaratumiwe na Papa Francis. Nagushimiye cyane Hinosa Umuvunyi. Ndibutsa ko mukomeje gukurikira amakuru kuri Royal TV, mushobora kandi no kuyagira mu ruhare mutwoherereza ubutumwa bugufi bitewe n'amakuru turimo kugendamo bagezaho, mukagenda muyatangaho ibitekerezo. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye hatagize igihinduka. Kuri uyu wa gatatu urukiko rwa Afurika y'Uburasirazuba rurengera uburenganzira bwa muntu ruzatangira kuburanisha urubanza rwa Madame Ingabire Umuhoza Victoire, uyu munyepolitiki yakatiwe igifungo cy'imyaka 15 n'inkiko zo mu Rwanda kubera ibyaha birimo ibyo guhakana no gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi n'ingengabitekerezo ya Jenoside. Bonaventure Cyubahiro.
Urubanza rwa Madame Ingabire Umuhoza Victoire ruzaburanwa n'abanyamategeko bamuhagarariye kuko ari muri gereza. Ubuyobozi bw'ishyaka FDI inkingi ritemewe gukora mu Rwanda bwabwiye Royal TV ko abanyamategeko b'iri shyaka biteguye kuburanira umukiriya wabo, ndetse ngo bo bageze Arusha muri Tanzania. Ibyaha rero Ingabire Victoire arega Leta y'u Rwanda birimo kumubuza uburenganzira bwo gukora politike ubwo yazaga mu Rwanda mu mwaka wa 2010. Ku ruhande rwa Leta y'u Rwanda hari nayo yarezwe muri uru rubanza yirinze kugira byinshi ivuga kuri ingingo, ivuga ko ibigire bizayivugira mu rukiko kubivugira mu itangazamakuru. Madamu Ingabire Victoire yaje mu Rwanda mu mwaka wa 2010. Muri uwo mwaka aza kuba ari no hatabwa muri yombi. Mu mwaka wa 2012 yakatiwe n'urukiko rukuru rwa Repubulika gufungwa imyaka 8 nyuma yo kumuhamya ibyaha birimo kugambanira igihugu, guhakana no gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi n'ingengabitekerezo ya Jenoside. Ingabire yajuriye icyemezo cy'uru rukiko rukuru ajyana ikirego cye mu rukiko rw'ikirenga, ariko narwo mu mwaka wa 2013 rwaje kongera igihano yari yakatiwe kigera ku myaka 15, ari nabwo yatangiye inzira zo gushaka kujurira mu nkiko zo hanze y'u Rwanda. Urukiko rero rwa Afurika y'Iburasirazuba rurengera uburenganzira bwa muntu ruri Arusha rugiye kuburanisha urubanza rwe, rukaba rugiye kuruburanisha nyuma y'imyaka irenga 3 ari muri gereza. Harakoze cyane Bonaventure Cyubahiro, mushobora kudukurikira kandi mushobora kuri internet ni kuri y3@royaltv.rw. Aho hose nyine mushobora gukurikira amakuru yacu. Mu gihe tariki ya 20 z'ukwezi kwa gatatu abari umunsi mpuzamahanga wahariwe ubuzima bwo mu kanwa, abahanga mu by'ubuvuzi bw'indwara zo mu kanwa bavuga ko 90% by'abanyarwanda barwaye indwara zo mu kanwa. Ibi ahanini ngo bikaba biterwa nuko usanga abanyarwanda batitabira kwisuzumisha indwara zifitanye isano na kanwa, kuko ngo usanga benshi babyibuka igihe bagize ikibazo mu kanwa cyangwa hari indi indwara yabarembeje. Indwara zifata mu bice by'akanwa ntago zikunze kuvugwa cyane muzibasira abantu ku bipimo byo hejuru mu Rwanda. Indwara y'amenyo niyo gusanini yumvikana nkikunze gufata abantu, ariko nabwo biganjemo abakuze. Nubwo ariko bidakunze kumvikana ko indwara zo mu kanwa zibasira abantu benshi mu Rwanda, Dr. Muhigana Adelaide impuguke mu byo kuvura indwara zo mu kanwa avuga ko 90% by'abanyarwanda ngo baba bafite ibibazo by'indwara zo mu kanwa. Twabiha nka 90%, kuko nk'ubu ngubu uko muri hano mbarebye nasanga 9/10 mwese mufite uburwayi. Udafite imyobo afite indwara y'ishinya, udafite indwara y'ishinya afite amenyo atari muri position nziza. Buri muntu wese abafite ikibazo. Ni ibintu bisa naho byatungura batari bake kumva ko abanyarwanda bangana gutyo barwaye indwara zo mu kanwa. Ese biterwa n'iki? Dr. Muhigana arakomeza. Icyo dukangurira abantu ni ikintu kijyanye na prevention. Nta bantu dufite baza kuza ngo bakoreshe consultation umuntu arebe nyine uko mu kanwa kabo hameze. Ni byiza kubibona hakiri kare, umuntu akivuza hakiri kare atagombye gutegereza kwaza yaremba. Uretse kuba abanyarwanda batitabira ku bwinshi mu kwisuzumisha indwara zo mu kanwa, kugeza ubu kandi ngo bigaragara ko nta n'ubumenyi buhagije baba bafite bwo gukorera isuku ibice byo mu kanwa. Nyamara kandi ngo nabyo byaba impamvu cyangwa se intandaro yo kurwara indwara zibasira kanwa. Justin Kayiranga, Royal TV. Reka tumushimire cyane Juste Kayiranga kuri iyo nkuru. Mbibutse ko mushobora kugira uruhare muri aya makuru yacu mutwoherereza ubutumwa bugufi mukoresheje iyo nimero yacu ya WhatsApp. Muno kugenda mubona ku maskrini yanyu hari bamwe muri mwe batangiye kugenda batwandikira ubutumwa bugufi. Undi yatubwiye ngo mwiriwe, ariko se gusaba imbabazi ngo ko ari umuco mwiza, barangira iki gusaba imbabazi? Yitwa Gatera Edward ari ikayonza. Ngo mwiriweho, nitwa Solange Umuhoza, twishimira uruzinduko rwa Perezida wacu yagiranye na Papa, kandi ni byiza kuba Papa yasabiye imbabazi itorero rye muri rusange. Hanyuma rero hari n'undi batubwiye ngo ngo Papa Francis yakoze igikorwa cya nyacyo kabisa, ngo bravo kuri we, urakoze cyane. Hanyuma rero hari n'undi utubwiye ngo umugoroba mwiza, twishimira uruzinduko rwa Perezida wacu i Roma, Imana ikomeze kumufasha, Imana ikomeje kumufasha. Ngo ni ntago ndi kubona izina rye neza, gusa atubwiye yuko aherereye mu Ruhango. Ubundi butumwa bugufi bwanyu mukomeze mubwohereze, nabwo turakomeza kugenda tubusoma muri aya makuru yacu. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye kuri uyu wa mbere. Mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge, polisi y'u Rwanda yafashe bimwe mu biyobyabwenge. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze mugenzi wacu Juste Kayiranga.
Ni nyuma yo guhabwa amakuru n'umwana inzego z'umutekano zagize ibanga. Aho ngo yababwiye ko hari inzu iri mu kagari ka Kamuhoza mu murenge wa Kimisagara ngo yabibikwamo ikiyobyabwenge cy'urumogi. Nyuma yo kumenya aya makuru inzego z'umutekano zaje kubikurikirana ndetse birangira bateye muri yombi umumotari n'umuzamu w'inzu ubwo ngo bari batwaye umuzigo warimo urumogi maze mu kwinjira mu nzu basangamo n'urundi rwinshi. Rumwe rufunze mu byo bitutubure ndetse n'urundi rwari rutarafungwamo. Nyuma yo kuganiriza abaturage bo muri aka gace kafatiwe muri urumogi, umuvugizi wa polisi y'u Rwanda Assistant Commissioner of Police Theos Badege avuga ko nubwo atari ubwa mbere hafatwa urumogi mu Rwanda ngo nta hantu hazwi ruhingwa mu Rwanda. Iyi ni nayo mpamvu yanavuze ko bagiye gukorana n'inzego z'umutekano zo mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda by'umwihariko igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nka kimwe mu bivamo urumogi rwinshi kugira ngo bafatanye gukumira iricuruzwa ryarwo. Urumogi ruva ahantu hazwi kuko mu Rwanda ntabwo ruhingwa, murabizi, rurava Congo, DRC, rurava no ku mupaka wacu n'abaturanyi hakurya ya Kirehe. Kandi mwumvise ejo ibikorwa ni byinshi, mwumvise inama ejo bundi ubuyobozi bwa polisi y'u Rwanda bwakoranye n'ubuyobozi bwa polisi ya Tanzania bemeranya ko urumogi ari ikibazo cy'umutekano rusange. Bashyiraho n'itsinda rigiye gufatanya kiriya kibaya cyose mubona cy'Akagera hakuno iwacu muri Kirehe hakurya Tanzania muri Ngara kuburyo abantu bagiye kureba ko twabirwanya. Izo ngufu zanakoreshwa no muri Congo bishobora kuba bitakwihuta nk'ahandi twavugaga, ariko naho bigiye gukoreshwa kuburyo, kuko icyo dukeneye ni ukukangurira abantu babatwaza kubarega, kuko barabivuga tuza abantu abashoferi beza bajya bakunda guhamagara yandika message ngufi cyane kabuze ngo ari buze gufatwa. Uretse kuba hagiye gushyirwa ingufu mu gukorana n'inzego z'umutekano zo mu bihugu bituranye n'u Rwanda, hanagarutswe ku ruhare rw'abaturage mu gutanga amakuru byihuse yaho bakeka ko haba hacuruzwa cyangwa habikwa ibiyobyabwenge. Babiri muri batatu batawe muri yombi bumvikanye basaba imbabazi, aho bavuze ko batari bazi ko ari urumogi batwaye. Mu gihe nyir'inzu uru rumogi rwafatiwemo we avuga ko arengana, kuko ngo iyo nzu yari yarayikodesheje undi mudamu binavugwa ko ari we nyiri gucuruza uru rumogi. Harakoze cyane Tito Dusabirema. Dukomeje mu yandi makuru twabateguriye, hari abadepite mu gihugu cya Uganda bari mu rugendo shuri hano mu Rwanda mu rwego rwo kureba uko bazamura igiciro cy'icyayi cyo muri Uganda, dore ko kugeza ubu ngo aricyo kiri hasi ugereranije n'igiciro cy'icyayi cyo mu Rwanda. Abadepite bakaba bakiriwe na Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko umutwe w'abadepite kuri uyu wa mbere mu gitondo. Inkuru irambuye reka tuyikurikirane na Fisto Felix neza, ni inkuru yafatanyije na Valentin Habumugisha. Aba badepite bagize komisiyo ishinzwe ubuhinzi, inganda n'ubukerarugendo mu Nteko Ishinga Amategeko ya Uganda bumvikana nk'abangayikijwe bikomeye n'uko igiciro cy'icyayi cyabo kiri hasi ugereranyije n'icy'u Rwanda. Ibi ni mu gihe nyamara icyo gihugu gihinga icyayi cyinshi ugereranyije n'icyayi gihingwa hano mu Rwanda. Uyu ni Ruhunda Alex uyoboye iri tsinda ry'abashinga amategeko baturutse i Bugande kuri ubu bari mu Rwanda. And we have been looking at one of the important crops in East Africa. Turi kureba ku gihingwa gikomeye cyane mu karere aricyo icyayi. Kandi mbanze mbibutse ko Ubugande ari igihugu cya kabiri mu karere gihinga icyayi cyinshi. Ariko twaje gutungurwa bikomeye ubwo twajyaga i Mombasa tugasanga icyayi cyacu gifite agaciro gato cyane ugereranije n'igiciro cy'icyayi cya hano mu Rwanda. Twasanze rero ibi biterwa n'abategetsi ba hano babigiramo uruhare rukomeye. Niyo mpamvu twaje hano ngo turebe igituma icyayi cyanyu kiba icyambere ku isi. To ensure that you have the best tea in the world. Abashinga amategeko bavuga ko ubwiza bw'icyayi cy'u Rwanda ariyo turufu ituma kirusha igiciro cyiza icyayi cy'Ubugande ku isoko mpuzamahanga. Donatire Mukabarisa akuriye Inteko Ishinga Amategeko umutwe w'abadepite hano mu Rwanda asanga ari uruhare runini Inteko Ishinga Amategeko abereye umuyobozi igira mu kuzamura iki gihingwa, ari nayo mpamvu abashinga amategeko bahandi baza kubigiraho. Noneho no muri rwa rwego rwacu rw'Inteko Ishinga Amategeko ari gushyiraho amategeko, ari n'inshingano yacu kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Ni ibintu dukurikirana nka za komisiyo zibifite mu nshingano, komisiyo y'ubuhinzi n'ubworozi na komisiyo y'ubukungu n'ubucuruzi. Murumva ko ari ibintu biri mu nshingano z'ayo makomisiyo kugira ngo bakurikirane koko barebe icyayi niba gifitiye n'abaturage akamaro, kuko ibyo dukora byose tuba tubikora dushingiye ku muturage, tureba icyo bigomba kumumarira kugira ngo n'amategeko dushyiraho, inguzanyo dufata, impano dufata mu birebana n'ubwo buhinzi bw'icyayi
tugomba kubikurikirana tukareba kuko uburyo bishyirwa mu bikorwa niyo mpamvu rero baje kureba inteko kuko twebwe tubikurikirana mu nzego zitandukanye haba mu rwego rwo gushyiraho amategeko haba mu rwego rwo kwemeza inguzanyo dufata kugira ngo icyo cyayi gihingwe neza kandi kigirire akamaro abanyarwanda haba noneho no mu rwego rwo gukurikirana ashyirwa mu bikorwa rya za policies kubirebana n'ubuhinzi bw'icyayi ndetse n'ubucuruzi bwacyo. Kuri ubu ubuhinzi bw'icyayi mu Rwanda buri mu bihingwa biza ku isonga mu koherezwa hanze y'igihugu nyuma y'ikawa. Icyayi gihingwa ku buso buri hagati ya hegitari 2,000 n'ibihumbi 2,500 mu gihugu hose. Mu mwaka ushize ubu buso bukaba bwarasaruweho toni zirenga 25 z'icyayi. Umwe mu butumwa mwakomeje kugenda mutwoherereza rero harimo n'abandi batubwiye ngo nitwa Cyubahiro ndashimira cyane police yacu kuba ikomeje guhashya ibiyobya bwenge. Hanyuma harimo n'undi batubwiye ngo muraho n'amahoro ngo ni Blaise uwo mwana waranze urumogi akwiye gushimwa murakoze cyane. Hanyuma rero hari n'undi batubwiye ngo nitwa niyo mwungeri Elisa abo bantu bafatanywe urumogi bahanwe by'intangarugero. Hanyuma rero harimo n'undi batubwiye ngo ni Tony none ngo mwazatumiye uwo mu docteur akatwigisha uko twakorera isuku mu kanwa mu rwego rwo kwirinda izo ndwara. Tuzamutumira hanyuma mumubaze ibibazo byose mwifuza. Hanyuma hari n'undi twatubwiye ngo ndi Josiane ngo perezida wacu ngo yakoze igikorwa gikomeye cyo gusura papa ngo Imana ikomeze mujye imbere. Hanyuma rero hari umuntu undi batubwiye ngo ni Jado kumurindi uwo mwana batamurinze bamuhitana n'intwari kabisa. Harimo n'ubundi butumwa bugufi mukomeje kugenda mutwoherereza turakomeza kugenda tubusoma muri aya makuru yacu. Mbibutsa ko mukomeje gukurikira amakuru kuri Royal TV mushobora kandi no kuyakurikira nyine muciye kuri internet ni kuri www.royaltv.rw. Y'uburezi iratangaza ko itigeze hagaruka burundu hamwe mu mashami ya za kaminuza 10 zigenga zikorera mu Rwanda. Icyakora ngo aya mashuri naba atari kosora ngo yuzuze ibisabwa nyuma y'amezi 6 yahawe ngo amashami yakemanzwe aya mashuri azafungwa burundu. Mu gihe abanyeshuri n'abanyiri bigo babavuga ko barenganyijwe iministeri irabihakana ikavuga ko ifungwa ryayo ryakurikiye amategeko kandi byose ngo biri mu nyungu z'abanyeshuri kurusha izundi muntu wari we wese. Jehome Munyantwari. Guhagarika isomo cyangwa programu cyangwa ikigo by'agateganyo. Ifungwa ry'aya mashami mu mashuri makuru na za kaminuza zigera ku 10 mu Rwanda ryarushije kumenyekana ubwo amashami yigisha ibijyanye n'ubuganga muri kaminuza ya Gitwe iherereye mu karere ka Ruhango yafungwaga. Hagataha abanyeshuri bagigagamo bagera ku 1,500 akarengane agahimanuka minisiteri y'uburezi guhombya abanyiri ibigo n'ababyeyi b'abanyeshuri nibyo byumvikanye mu batagi imbizi n'iki cyemezo. Mu kiganiro n'itangazamakuru kuri uyu wa mbere minisiteri y'uburezi yatangaje ko nta mpamvu yo kumva ko ikigo iki n'iki aricyo kibasiwe kandi ibindi bicecetse. Ngo ifungwa ry'agateganyo ryamwe mu mashami y'ibigo ryashingiye ku itegeko nimero 01/2017 ryo ku ya 31 z'ukwa mbere 2017 rigena imitunganyirize n'imikorere y'amashuri makuru mu Rwanda. Ngo ibi byakozwe nyuma y'ubugenzuzi rusange bwari bwakozwe muri ibigo mu mwaka 2016/2017. Dore icyo minisiteri y'uburezi isubiza uwo ari we wese wibwira ko iri hagarikwa ririmo agahimano gashingiye ku mpamvu bwite hagati y'abantu ku giti cyabo ni ubutumwa busa n'ubureba kaminuza ya Gitwe. Uretse na internal audit yakozwe bari abanyuma bakoze iri audit ni external auditors barimo abanyamahanga batandukanye badafite aho bahuriye n'ibyo uriya yita ngo ni personal conflicts ari nabo bagaragaje specifically ikibazo ku kindi kiri kugaragara muri iyi university. Nimo bisoma nimo kurikira rero mukamenya n'amateka y'iyi university no kuvuga ngo igiye kirageze ngo dutandukanye kuzana business muri education. However much government is supporting private investors ari kuzashyira imbere inyungu kurenza uko yashyira imbere icyo aha abana b'abanyarwanda uko yabyita kose ngira ngo sinaba nshize isoni kuvuga ngo ministry will never care about that. Ku rundi ruhande mu gihe abanyeshuri bari bagaragaje ko barenganye cyane nta n'umuzi gahunda n'imwe hari
harababaye wasangari nabari butangire gufata amagambo yo gusaka ukuntu bajya kwiga niba hari uburyo bwo kwidibura ahandi kandi bari bamaze kubona umurongo muzimari akukigo ngo ministeri y'uburezi yiteguye kubafasha mbere na nyuma yuko ibigo byabo byujuje ibisabwa na amezi atandatu ministeri yashizeho ngo bibe byikosoye bati twebwe tukenera service irino shuri ntabwo ari kamara haba muri iki cyagateganyo haba muri cyagiye cy'amezi atandatu ku mashuri amwe azabanirwa kuza ibyangombwa ku buryo azahagarikirwa burundu twagira ngo tubabwire ko ministeri y'uburezi ibazirikana izakora igishoboka cyose kugira ngo abanyeshuri batazahababarira koko ntabwo ari amakosa yabo ibyo ngibyo bikazakorwa ministeri ibafasha itanga ubufasha bwose bushoboka kugira ngo babone ahandi bazakomereza kwiga amasomo yabo ntibazacishikire kandi iyo ngiyo ni inshingano twafashe nka leta ministeri y'uburezi ntiyirengagiza ko hatabura ingaruka izo arizo zose nke cyangwa nyinshi zishobora kugera ku banyeshuri kubw'iki cyemezo ariko ngo gukererwa kurangiza amasomo yabo nyuma y'amezi atandatu yo kwikosora yahawe ibigo by'amashuri bigagamo biraruta kurangiza aya masomo mbere kandi nta cy'ubumenyi n'impamyabumenyi zabo cyangwa se diplome bayaherewemo bivuze ku isoko ry'umurimo rigenda rirushaho gukomera Jehome Munyintwari Loyo TV Harakoze cyane je Jehome Munyentwari nkuko nakomeje kugenda mbibasaba ngo mutwohereze ubutumwa bugufi mukoresheje nimero yacu ya WhatsApp hari nabandi bagize icyo bavuga kuri amakuru yacu ngo mwiriwe nitwe Ernest Rwamagana turishimira uko umukuru w'igihugu cyacu akomeje kuduhe guhesha igihugu cyacu agaciro kandi rwose ngo ibyo byo byabwenge byo birwanywe uko bishoboka murakoze urakoze nawe harimo nabandi batubwiye ngo abo banyeshuri bihangane babashakira ahandi biga ni Sonia ngo ni Placide ese urwo rumogi ngo urwo rumogi ngo mbonye ari rwinshi hanyuma harimo n'undi tubwiye ngo umwana bamukorere protection ihagije kuko yabura ubuzima bwe pe ikindi bamushakira imibereho nazabeho nabi kuko akijije ubuzima bwa benshi ngo ni Jean d'Amour urakoze Jean d'Amour hanyuma hari n'undi atubwiye ngo ngewe ngo tuye Kimironko ngo turashimira President Paul Kagame ngo kuba ahiyagiranye yagirize uruzinduko i Roma hari n'undi atubwiye ngo mwiriwe ubwo se abanyeshuri ngo ntibabarenganya ko nta ruhare babigiramo ngo murakoze ni rucogoza ni Diane igitwenge ndasaba ko ministeri yazagaruka igasuzuma ko ibyo audit yasabye ikigo cyabikoze nkuko kibyemeza natwe tuve mu gihirahiro nk'abanyeshuri bahiga harimo rero n'ubundi butumwa bwinshi ngo turashimira ngo president wacu kuba yabashije kubonana na papa kandi imana izamugarure amahoro harimo ubutumwa bugufi cyane bwinshi turaza gukomeza kugenda tubusoma mu raya makuru yacu dukomeje n'andi makuru twateguriye bamwe mu bakoresha gare ya Huye bavuga ko bishimira iki gikorwa remezo bategereje igihe kinini ngo kuko mbere itarubakwa byabagoraga ndetse n'abagenzi bagiye gutega imodoka bakagenda bayoboza ibintu ngo byatumaga batinda kubona imodoka ndetse rimwe na rimwe ngo na kompanyi zitwara abantu abagenzi ntizibabone kuko izo batungukiragaho arizo bategaga abaturage kandi bemeza ko umutekano wo muri igare ari ntagereranywa kuko ubuze ikintu hifashishijwe kamera ngo habone kugitwaye ako kanya akagisubizwa Florence Akizwera atubereye mu karere ka Huye yaduteguriye inkuru ku buryo burambuye ni gare nini kandi ubona ko iteye imbere ugereranyije na nyinshi ziri hirya no hino mu gihugu ni gare nshya y'akarere ka Huye mu majyepfo y'u Rwanda iyi gare winjiramo ukabona imodoka z'ubwoko butandukanye zitwara abagenzi unahabona moto zitwara abagenzi abatwara izo moto bazwi nk'abamotari bavuga ko mbere batabonaga aho bahagarara dore uko yabisobanura mbere itarubakwa ngo ubone ko ari gare ifatika ifite agaciro twabaga twese turi mu mujyi niho twaparikaga mu mujyi ugasanga turarwanira mu mujyi urabona umujyi wa Butare na Kagi gatoya ugasanga turakabyiganiramo ariko aho gari maze kubakwa wasanze wabonye ko umuntu wese yahise yisanzura bamwe bakaza muri gare abandi bagasigara mu mujyi ahantu runaka mu makaritsiye runaka ukabona gare hari ikimaze kurusha mbere itarubakwa ko tumeze twebwe twaranishimye cyane tukimara kubona iyi gare kuko hari ibyo twungutseho cyane
iyi gare dufitiye runini iradushimishije na ahantu wayobora n'umuntu cyese ukanategera n'umwana ukavuga ati ngusange muri gare runaka ugasanga ntayo bye muri ubwo buryo ukamubona byihuse. Abakorera amajanse y'imodoka zitwara abagenzi nabo ntibashidikanya ku kamaro n'ubwiza bw'iyi gare. Umutekano ngo ni wose kuko umuntu ubuze ikintu cye hifashishijwe kamera zirimo ngo haboneka ugitwaye yewe akaba yagisubizwa. Iyi gare rero ngo ni ingirakamaro ku bwabo. Niko wasangaga abantu buzuye hariya ruguru mu mujyi banyanyagiye buri wese ari gushaka imodoka yiwe atega ibiki n'ibicyara muri gare na sekiritari hariya abaturage baribwaga. Ariko urebye iyi gare ni ya mbere rwose, iyi gare yafashije abaturage urabura ikintu cyawe bakakurebera muri kamera ikintu cyawe ukagisubizwa. Iyi gare nta kintu na kimwe wayishinja rwose, iyi gare yaje ikwiye kandi ni ingirakamaro. Abantu barahora nta n'umunsi n'umwe uzigera uza muri iyi gare ngo ubure abantu. Abamotari niho bakorera, abantu batwara abagenzi izajase Volcano, Horizon cyangwa se Ritiko n'izindi ajase zindi zihari ni hose zihurira. Urumva amatagisi nihaza ashyira abantu kugira ngo abashe gufata abantu babashe gufata izindi modoka zibashyikiriza mu ngendo za kure. Muri make iyi gare ni ingirakamaro. Kwigeramo batayoboje kudatinda bashakisha imodoka zibatwara no kuba babizeye umutekano w'ibintu byabo igihe bageze muri iyi gare, mbese urugwiro bakiranwa bakigira muri iyi gare, ibituma abagenzi nabo bemeza ko iyi gare ngo ari iya mbere mu gihugu nk'uko uyu abivuga. Urebye imitangire ya serivisi muri iyi gare, icya mbere cy'iyi gare ifite umutekano ku buryo bw'ibintu byawe buzanye biba bifite sekirite. Nta muntu ushobora kukwiba uri muri gare. Hari za kamera, iyo ugize ikibazo kamera zikwereka aho ibintu byawe bigiye. Nta muntu ugerageza kwiba ari muri gare, icyo ni kimwe. Ikindi, mu buryo bwo gutega aya majase usanga buri wese afite avantage yo gushaka umugenzi akabikora bikunze. Nawe nk'umugenzi ntukererwa cyangwa ngo uyobe, nta muntu ushobora kuyobera muri gare kuko ajase zose zikoreramo zifite abakozi bakuyobora, ubona nabo rwose babikorana ubushake nta kibazo. Jyewe naragenze mu gihugu hose, za Rusizi, za Nyamasheke, ntahantu nagiye na Kigali njyayo nta yindi gare yubatse nk'iyi. Iyi gare ni iya mbere mu gihugu. Gare nk'uko bimenyerewe bavugaho abagenzi bategera imodoka ndetse izindi zihabura urukiriza, ni kimwe mu bikorwa remezo bikunda gusabwa n'abaturage iyo batayifite. Ni igihe kitari kinini iyi gare yahuye yubatswe, ariko abaturage bayitegereje igihe kinini. Hagendewe ku bivugwa n'aba baturage ku mutekano w'ubu bintu byabo, byumvikanisha umwihariko ukomeye wa gare yahuye, kuko atari henshi wapfa kubona gare irimo kamera zifasha abaturage mu gucunga umutekano w'ibintu byabo, kandi zinakoreshwa koko mu gutahura ababitwaye igihe by'ababyibwe ndetse bakaba banabigarurwa. Fulgence Akizwera, Royal TV. Reka dushimire cyane Fulgence Akizwera. Tuve rero mu karere ka Huye, tubanze dufata akaruhuko gato ko gutumikira abadutumye, turagaruka mu kanya dukomeza n'andi makuru twabateguriye ndetse n'ubundi butumwa bugufi mwatwoherereje. Did you sleep well last night? Yes, I did. I didn't even get nightmares. How did you get there? I flew here on a really big aeroplane. Oh, okay. Mom bought me some new crayons. Oh, so that means you are going to be extra good at school, right? Yes, I drew a purple dragon today. Okay. And I bumped my toe. Ouch. Did it hurt? Yeah, but I still scored 2 goals. I sent you a video. Ah, that's my boy. Are you bringing me a present? Of course I am. So make sure you do your homework, huh? Really? Really. Like really, really? Really, really. Okay. Okay, my boy. I'll be home tomorrow. Daddy loves you. Love you too, Daddy. Sleep tight. Bye. And don't forget my presents. Introducing MTN Hello World. Stay connected with simple and affordable roaming rates. Starting 1st and 3rd April, Rwanda Air connects you daily from Kigali to Harare and 4 times weekly to Mumbai. Book now and fly to Harare, a vibrant business metropolis and the gateway to Zimbabwe's breathtaking tourist attractions like the Victoria Falls, one of the 7 natural wonders of the world. Or escape to Mumbai, the prosperous commercial center of India and the gateway to enchanting attractions and a millennial cultural heritage. For more information, call 0788-177-000.
Rwandair. Fly the dream of Africa. Nyuma ya gutumikira badutumye reka tubanze dukomeze n'andi makuru twateguriye hanyuma turagaruka dusoma ubundi butumwa bugufi mwatwoherereje. Mu makuru avugwa hanze imipaka y'u Rwanda reka tujye muri Ghana. Abantu 20 bapfuye abandi benshi barakomereka nyuma yaho igiti kinini kibagwiriyeho mu gihugu nyine cya Ghana. Abitabye Imana barimo ngo bari munsi nyine y'icyo giti ubwo hazaga umuyaga ukomeye igihe iyo mpanuka yabaga, niko ubutegetsi bwo muri icyo gihugu bwavuze. Bivugwa ko icyo giti ngo cyahiritswe n'umuyaga. Umuvugizi w'ikigo cy'igihugu gifasha kurwanya impanuka zitewe n'umuriro Prince Bill yavuze ko ayo mahano yabereye ku mugezi uzwi wa Kintampo mu ntara ya Blong ahafo. Abapolisi hamwe nabo mu kigo gifasha kurwanya umuriro bageze aho byabereye mu gikorwa cyo kurokora abaheze munsi icyo giti. Umwe mu babonye icyo giti kigwa yabwiye ikinyamakuru cyo muri Ghana Star News ko cyaguye imvura koko cyaguye ubwo imvura yatangiraga kugwa abantu bari bicaye munsi yacyo akaba ari bo nyine gihitana. Benshi muri abo bari abanyeshuri ba Wench Senior High School abandi ngo bari abakerarugendo. Mbere y'uko rero dutandukana nk'uko nakomeje kugenda mbibasaba ngo mutwohereze ubutumwa bugufi muri amakuru yacu, reka tubanze dusome n'ubundi butumwa bugufi abantu batwoherereje. Hari umuntu watubwiye ngo ni Fred Nyamasheke ngo se ku kibiyobyabwenge birushaho kwiyongera, nuko ababifatanywe babafunga. We arimo kuvuga ko ngo ari uko ababifatanywe babafunga bagahita ngo babarekura ngo uwo muco ntuzacika, ngo kereka nibashyiraho ibihano bibabaza. Hanyuma hari n'undi utubwiye ngo ndi Emi ngo oya mesaje arimo kutwandikira ntabwo ari ijyanye n'amakuru. Harimo undi watubwiye ngo cyakoze ngo iyo gare ngo ndabona ari icyerekezo ngo irakeye leta ikomerezaho. Ntabwo yatubwiye amazina ye ngo mwiriwe neza nitwa Ngoga nkaba ntuye Rubavu. Ndashima umukuru w'igihugu Paul Kagame ibyiza akomeje kutumenyekanisha ku isi hose. Imana imuha umugisha. Harimo n'undi watubwiye ngo ese kuki Minedic itatangaje buri shuri nibyo riburo. Hanyuma hari n'undi watubwiye ngo niyo mwungeri ngo iyo gare y'Ubutare ngo turayishimiye ngo yubatse neza cyane. Uwo mwana akwiriye gushimwa cyane kandi arindirwe umutekano ni Selemani Kirehe. Turabakurikiye, urakoze cyane Selemani. Harimo rero n'abandi bantu benshi cyane bakomeje kugenda batwandikira ubutumwa bugufi ngo kubijyanye na za gare mutuvuganire natwe irwamagana ntijyanye n'icyerekezo. Murakoze. Ubwo abayobozi banyu nabo twizere ko barimo kubyumva. Ngo uwo mwana akwiye gushimwa cyane kandi arindirwe umutekano. We nta mazina yadushyiriyeho. Ngo icyo mutubarize aho twasuzumisha bitaduhenze. Arimo kuvuga hari kuri cya kibazo cy'uburwayi bwo mu kanwa. Hanyuma twababwiye yuko tuzazana umudokteri hanyuma nyine akabibasobanurira ku buryo burambuye. Ngo dushimiye Minisiteri ya Education ku byemezo yafatiye ayo mashami ya za kaminuza ngo nibakomeze iryo genzura igikenewe n'abanyeshuri bafite ubushobozi kompetanse. Abanyeshuri nabo babyumve ni ku nyungu zabo. We nta mazina yadushyiriyeho. Hanyuma rero harimo n'ubutundi butumwa bugufi cyane bwinshi mwagiye mutwandikira ariko bwose ntago twabusoma muri aya makuru yacu ngo bidukundire. Reka ubwo tutabashije gusoma tuzabasomere mu makuru yacu ataha ejo mu gitondo isamoya. Mbere ko dutandukana reka mbibutse ingingo z'ingenzi amakuru yacu yo kuri mugoroba yibanzeho.
Perezida wa Repubulika Paul Kagame kuri uyu wa mbere yagiranye ibiganiro n'umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi Papa Francis baganira ku mubano w'u Rwanda na Vatican. Ariko Papa Francis ntiyeruye ngo asabe imbabazi ku ruhare rwa Kiliziya muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Mu makuru y'ubutabera twabwiye ku rukiko rw'uburenganzira bwa muntu rugiye gutangira kuburanisha urubanza Madame Ingabire Umuhoza Victoire arega mu Leta y'u Rwanda. Bamwe mu bahanga mu by'ubuvuzi bw'indwara zo mu kanwa bavuga ko 90% by'abanyarwanda barwaye indwara zo mu kanwa. Naho hanze mipaka y'u Rwanda twababwiye yuko muri Ghana abantu 20 bapfuye abandi benshi bagakomereka nyuma yaho igiti kinini kibagwiriye muri icyo gihugu nyine cya Ghana. Ngizoro zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu kuri mugoroba yibanzeho. Ndabashimira cyane mwakoze cyane kubana natwe, mbararikire gukomeza gukurikira ibindi biganiro bitandukanye Royal TV igiye gukomeza kubagezaho mu kanya kari imbere. Muraza gukurikira ikiganiro Half Time hamwe nyine na mugenzi wanjye Fati Eri Kwizera ndetse na Jire Karangwa. Njye nari Rose Nishimwe, mukomeze kugira ibihe byiza.